igitondo cy'umugisha. Dushimye Imana ko Imana yabarinze natwe ikaba ikomeje kuturinda. Dushimye Imana yuko yatwimanye mu bitero byinshi babiduhiga, ibyo tuzi n'ibyo tutazi. Imana ikagenda itanga ingabo nyinshi zigapfa ku bwacu. Haleluya. Amen. Dukomeje kunezererwa Imana rero mu rugendo rutoroshye, mu rugendo rugoye tugenda ducishwamo nayo, ariko ijambo ryayo riravuga ngo uwihangana akageza imperuka niwe uzakizwa kandi niwe uzambikwa ikamba ry'ubugingo. Haleluya. Amen. Kandi ducishwa mu bikomeye kugira ngo tuzahinduke abakomeye. Haleluya. Amen. Rero ucishwa mu bibazo, ucishwa mu bigeragezo, ucishwa mu ntambara, uwo niwe mugenzi nyakuri. Nubona udahura n'ibyago n'amakuba ngo bikwisukiranyeho nk'imvura, uzamenye yuko nta kintu urimo urakora, kuko igiti kirimo imbuto nicyo abahisi n'abagenzi bateramwo amabuye kugira ngo barebe ko imbuto zihunguka. Haleluya. Ariko iyo bateyemwo amabuye bisaba kugira ngo cya giti gikomeze gitohe, gikomeze gishakisha izindi mbuto kugira ngo abashonje bagire bate, basorome barye. Ariko abagenzi muri ino minsi barashaka gukomeza kwibera mu munezero, ariko Kristo ajya kujya mu ijuru avuze ngo ntabwo mbasigiye amahoro, ntabwo mbasize mu munezero, ahubwo mugomba gucishwa mu ntambara. Haleluya. Kandi igikombe nkwereyeho cyangwa inzira nyuzemwo nange mugomba kuyinyura. Haleluya. Ariko abenshi muri ino minsi dushaka kuvuga iby'Imana, dushaka kubibamo, dushaka kugera ikirenge mu cya Kristo, ari uko turiho mu buzima bwiza. Ariko ntabwo isezerano ntabwo turifite, ahubwo dufite isezerano rivuga neza yuko tugomba kwihangana tugategereza twizeye, dufite kwizera gushoboka. Haleluya. Nk'uko abatubanjirije bari bafite kwizera, bagahamya neza yuko igihugu bari kuvamwo, aho bari kuva badashaka gusubirayo, kuko ijambo ryarambwiye ngo iyo baza kuba barashatse gusubirayo kuko bari bafite uburenganzira bwo kwisubirayo, kuko bari baravuye bari bahazi baba barasubiyeyo. Ariko baravuga bati oya, ntabwo dushaka gusubirayo, kuko ibyo turi kuvamwo, ibyo turi guhunga turabizi, turashaka kwigira mu gihugu kirushaho kuba cyiza. Haleluya. Ariko abagenzi b'ino minsi, abanyamasengesho, abakristo, abaririmbyi, ababwiriza ubutumwa bwiza, abahanuzi, baragenda bagera mu nzira bakongera bagasubira inyuma, bakongera bagasubira kujya muri bya bindi bari baravuyemo. Ariko abo bagenzi nkunda kubatekerezaho nkanabasobanukirwa neza, nuko bahagurutse nta jwi bumvise, bahagurukiye mu kigare, bahagurukiye mu kavuyo, babonye abandi bagenda, baravuga ati ariko natwe reka tugende. Ariko iby'uyu mugabo, iby'uru rugendo turasaga kugira ngo tumenye amakuru. Haleluya. Kubera yuko umurwanyi nyamurwanyi uri ku rugamba, uri gutegura ahantu yamaze kumenya amakuru yuko hazava umwanzi, ashakisha amakuru. Wamara gushakisha amakuru, hanyuma ukayayungurura ukibaza ngo ese aya makuru koko bari kumpereza niyo, hanyuma ukajya nawe kabaza mu buryo bwa mwuka wiruka ngo ariko se koko ibi byago bigiye kuzatuzira, uyu mwanzi ugiye kuzadutera aturutse ahangaha, nzamutera ndi mu ntoki. Haleluya. Ese nzamutera nitwaje izihe ntwaro?
ese nzamutera nariye cyangwa ntariye? Buri muntu wese akeneye kumenya amakuru. Haleluya. Buri muntu wese nashakishe amakuru y'uru rugendo, kuko umuntu udafite amakuru mw'uru rugendo ntabwo azagerayo, azasigara mu nzira. Intare zizamurya, inyamaswa zizamurya, kubera yuko mw'uru rugendo harimo inyamaswa nyinshi, harimo ibihanda byinshi, harimo ibicantege byinshi. Ariko hahiriwe umuntu ugifite w'Imana w'umutabazi, naho yagera muri cya gikombe cya Baka, naho yagera ahantu mu butayu hatari amazi, hatari ibyo kurya, uwo ngo azabasha kuhatambuka. Haleluya. Iki gihe turimo, ntabwo ubu butayu turimo si ibyo kurya n'ibyo kunywa, si ibyo kwambara, oya, ahubwo ijambo ry'Imana ribaye ingoma. Ko Kristo yaravuze ngo mu gihe nenda kuza gucyura itorero, abantu benshi bazaba bikunda, nta nubwo bazaba bakunda inyigisho nzima, ahubwo bazaba bakunda inyigisho zihuye n'imyifurize yabo. Yesu natugire neza. Dukwiriye kujya aho twongeye dushakishe ubwami bw'Imana no gukiranuka, ryose tuzabyongererwa hanyuma. Haleluya. Kadusomere ijambo ry'Imana rifite umutwe uvuga ngo ongera utekereze neza iby'urugendo rwawe. Ongera utekereze neza iby'urugendo rwawe. Turasoma ijambo ry'Imana riboneka muri Yeremiya, igice ni icya 46. Yeremiya igice cya 46, turasoma umurongo wa 19, dusome n'umurongo wa 21. Wongere utekereze neza iby'urugendo rwawe, uko mu rugendo ntabwo ari amahoro masa, ntabwo ari ibyishimo gusa, ntabwo ari ukwambara gusa, ahubwo harimo ibyago n'amakuba. Yewe mukobwa utuye muri Egiputa we, kora impamba, witegure kuko ugiye kugenda uri umunyagano, kuko inofu hazaba amatongo, hagatwikwa ntihagire uwo kuhatura. N'abakorera ibihembo baho bameze nk'inyana zishishe ziri mu kiraro, kuko nabo basubiye inyuma bagahungira hamwe, ntibarakarushya bahagarara, kuko umunsi w'ibyago byabo wabatunguye, ari igihe cyo guhanwa kwabo. Yesu natugire neza. Yewe mukobwa utuye muri Egiputa, wakibaza ati ese muri Egiputa turi ni hehe? Ariko mu Egiputa niyo ngiyo kwa Farawo. Ndagira ngo mbibutse yuko ibiri gukorerwa aho dutuye, ibiri gukorerwa aho tugenda, iby'abantu tugendana nabo bari gukora bihwanye n'ibyo muri Egiputa muri kiriya gihe bakoraga ndetse bakoreshwaga. Abantu benshi bafite ibyo bikoresha bo ubwabo, bakagira n'ibyo bakoreshwa. Ariko ijambo riratubwiye ngo yewe mukobwa, yewe mugabo, yewe musore, yewe muntu uri hano, kora impamba, ongera witegure, kuko igihe cyo kugaruka kwa Kristo kirenda gusohora. Kandi ubwo Kristo yenda kuza gucyura itorero, ntabwo ibyago n'amakuba bihagaze, ntabwo kugeragezwa bikuweho, ntabwo gutotezwa bikuweho, ntabwo kwangwa bikuweho, ntabwo inzara ikuweho, ntabwo kurwara bikuweho. Ariko urasaba kugira ngo ukore impamba. Haleluya. Kora impamba yo mu gihe cya none niyo mu gihe kiri imbere. Uku ni ukuramuka kw'isi. Ibi turimo ni nk'imvura y'urujojo, ya yindi ni intangiriro yo kugwa kw'imvura.
ese imvura umunsi izaba yaguye bizacura iki? iri jambo ni iryo kugira ngo ryongere ridutegure. nta gihe cyo kugira ngo ubwoko bw'Imana bwongere buhure mu mudendezo, ahubwo ni igihe cyo kugira ngo buri muntu wese yishakirize impamba, yishakishirize itike, yishakishirize imbaraga. Haleluya. Amina. Kuko uyu munsi dufite amahirwe, ni amahirwe ya kabiri twongerewe yo kugira ngo tubane duterane, ariko hari umunsi bitazashoboka buri muntu wese akajya asenga ku giti cyiwe. Haleluya. ese imbaraga ufite muri ino minsi urumva zihagije, cyangwa ukeneye izindi mbaraga zo kugira ngo mu gihe uzaba uri wenyine uri kurwana urugamba rwa wenyine bucece uzabe uhamanya na Mwuka Wera? Yesu natugire neza. Ngwitegure kuko hari benshi bagiye kugenda ngo ndetse bazagenda ari abanyagano. Kuba turi hano tungana gutya ntabwo ari twebwe twamenye ubutumwa yuko uyu munsi turi buterane. Oya, hari n'abandi benshi babimenye, ariko benshi bagiye bagira impamvu, banyazwe, hari abarwaye, hari benshi babitekereje baravuga ngo ariko dushingiye kuri uru rugendo ntago byashoboka. Ariko bene data bavandimwe, nimwongere mutekereze iby'uru rugendo. Haleluya. Kuko Kristo ntago yigeze ahamagara abakire gusa, nta nubwo yahamagara abakene gusa, ahubwo yarahamagaye ngo abarushye n'abaremerewe nimuze musange ndabaruhura. Haleluya. ngo kuko ngo ari umwami w'umugwaneza. Yesu natugire neza. muri Yohana igice cya 4:23 akatubwira ngo ariko igihe kiraje ndetse kirasohoye ubwo abasenga by'ukuri basengera Data mu kwino Mwuka we nashaka bamusenga. Haleluya. Rero igihe tugezemo ni igihe cyo guharanira gushaka kwambuka, kuko igihe icyo ari cyo cyose niba Kristo atinze kuba yavuza impanda, ariko igare ryanjye cyangwa igare ryawe ryaza, ese riramutse rije ryagusanga uri muntu ki? Ese wamaze kwitegura? Yesu natugire neza. Kubera yuko iki gihe turimo ni igihe Kristo ari kurobanura intama, kubera yuko ibyago n'amakuba n'ubundi bije kandi bije ari byinshi. Hari abatazabibona, hari abatazabigeramo kuko nta mbaraga bafite zo kugira ngo bahure nabyo. Hari abazaba baramaze kwambuka. Ese niba ari igihe wambutse cyangwa wowe twamaze kwitegura? Ese imyambaro yawe, imyambaro yanjye nta bizinga bikiriho? Haleluya. Turasabwa kwitegura, tukitegura nk'abagenzi. Pawulo aravuga ati jyewe narinze ibyo kwizera, narwanye intambara nziza, ngo maze kumera nk'ibyasukwa ku gicaniro, ngo kigeretse kuri ibyo mbiki ikamba ry'ubugingo. Haleluya. Ese nawe muri uno munsi impanda iramutse ivuze, witeguye kujya guhabwa ibihembo na Kristo Yesu? Haleluya. Turasabwa kwiboneza, turasabwa kwitegura, kubera yuko aha hantu turi hari abantu bahabanjirije. Aha hantu uyu misozi, insengero nyinshi, hari abantu benshi bagiye bazigeramo, ariko se baracyahari? Ese nuko bamaze guhabwa ibyasezeranijwe? Ese wowe kubura aha ngaha hari icyo wahaye Imana? Yesu natugire neza. Kuba turi hano none ni ubuntu, ndetse ni ubuntu bugeretse ku bundi, ngo kugira ngo dutunganye ibisigaye bidatunganye. Haleluya. Ese muri ino minsi uko ubanye n'Imana, Imana irakwemera? Ese Imana ikubona ite? Ese ikubona nk'umwana wayo cyangwa ikubona nk'umwambasaderi wayo? Ese urahamya ute mw'iyi minsi igoranye? Yesu natubwire neza. Haleluya.
ngo n'abakorera ibihembo ngo baho bameze nk'inyana z'ishashi. Mbese umuntu wese mu kigero aribwo mu byo abonye byose, mu byo yahembwe, mu byo yasaruye, ntabwo yita ku mwami wamuhaye ibyo ngibyo cyangwa wamushoboje, ahubwo we yiyita ko ari we wabyihaye, yiyita yuko ari we ushoboye, yiyita yuko imbaraga ziba arizo zimugejeje aho ngaho. Yesu natubwire neza. Hari abantu muri ino minsi bamaze gutera Imana umugongo, ndetse batera na Kristo umugongo, na Mwuka Wera baramusuzugura, biyumvisha yuko ari ku mbaraga zabo n'ubwenge bwabo, kubera ikigero barimo. Aho iyo mpagenda nkunda kubwira abantu ngo hari igihe umugenzi nyamugenzi aba akiri mu butayu, atagira ibyo kurya, atagira ibyo kwambara, atagira amafaranga ahagije, ariko yamara kugera i Kanani, yamara kubona ibisubizo, yamara kubona amafaranga impande zose ayabona n'amatungo ayabona, ariko agahita atera Imana umugongo, akavuga ati ibi byose ni imbaraga zanjye, ibi byose ni ubwenge bwanjye, akirengagiza Kristo. Haleluya. Ni igihe cyo kugira ngo buri muntu wese amenye inkomoko y'ibyo afite. Haleluya. Ni ukugira ngo buri muntu wese amenye uwahereza agaciro, kuko uduhereza ibi byose dufite ni Kristo wemeye kujya ku musaraba, ni Kristo watwimanye akavuga ati mbahindura ubwoko mutari ubwoko. Yesu natubwire neza. Jambo ry'Imana abantu benshi bamaze kubivamo. Mw'iyi minsi abantu turi guhura cyane ni ababyeyi benshi basigaye baza mu rugendo, niho basigaye babirimwo, niho bagerageza kubana n'Imana, ariko abagabo ntabwo tubyitayeho. Icyama rero wowe wagiriwe ubuntu bwo kugira ngo ubane na Kristo, ubemo neza ubirimo. Haleluya. Witegure no kuba wabizira mu by'urugendo, witegure kubirenganizwa, nk'uko Stefano yavuze ati uko byamera kose, nubwo bagiye kuntera amabuye kubera guhamya Kristo, ariko ndarushaho kureba igihugu cyiza. Haleluya. Erega iby'uru rugendo iyo birimo neza birakuryohera. Uko byamera kose n'iyi nkuba zaba ziri gukubita imirabyo ikarabya, imvura ikagwa ari nyinshi, ariko urakomeza ukavangwa, ariko hari aho nshaka kugera. Haleluya. Abagifite rero kugambirira kuzabana n'Imana, turasabwa kwiboneza, turasabwa gutungana, turasabwa kuba maso, turasabwa gukiranuka, tugakizwa aho batuzi n'aho batatuzi. Yesu natubwire neza. Icyamba buri muntu wese akongera akareba uko yabanaga n'Imana, akongera akitegereza, ese koko impamba ndayifite ihagije? Impamba urayifite wewe wabonetse aha hantu? Ese koko utugezi turamutse dufuzwe, ese koko ufite amazi ahagije? Ese uracyafite ibihumurizwa muri wowe? Nusanga hari uko impamba yaba yaragabanutse, ibisambo byarayikwatse, abajura baramaze kuyikunyaga, Satani yarayigutwaye, wongera ubwire Kristo ati noneho nkeneye impamba y'urugendo, kubera yuko nongeye kwibuka neza yuko mu rugendo ntabwo ibyago n'amakuba biteze kubura, ntabwo intambara zihagaraye, kuko Kristo yaravuze ngo intambara zigomba kuba nyinshi, kuko nta mahoro isi iteze kugira. Haleluya. Kandi twebwe buriya impamvu twebwe ntabwo isi dukunda, kubera yuko isi harimo ab'isi, ariko twebwe turi abagenzi. Haleluya. Kuko ntabwo dufite gakondo muri nosi, turi abagenzi, tuyinyuraho tujya iwacu. Kandi rero nubwo tunyura mu iyo si, hari abantu bamaze kuyifatamo gakondo, bagomba kuturwanya.
ni abanzi bacu, kubera yuko ntabwo duhuje ubwenegihugu. Twebwe turi abashyitsi, turi n'abimukira, kuko niba tunyura muri iyo si rero tugenda tujya iwacu, hari abagomba kuturwanya. Haleluya. Mbese tumeze nk'amakipe abiri mu kibuga. Haleluya. Ikipe imwe irashaka gutsinda, natwe turashaka gutsinda. Rero wihanganire igitugu, wihanganire kugukandagira, wihanganire inkokora kugira ngo ugere ku nsinzi. Haleluya. Kandi ku musozo wa byose tuzambikwa ikamba ry'ubugingo, iryo Yesu Kristo yasezeranije abamukunda bose. Yesu natugire neza. Njya rero utekereze ku mpamvu y'urugendo ufite, wongere utekereze uko wabanaga n'Imana n'uyu munsi uko ubanye n'Imana. Data wa twese, umuremyi wacu, isambu itarumba igiti cy'inganzamarumbo, ni wowe duhungiraho umunsi ukira, haba mu mvura, haba mu byago ndetse no mu makuba. Data wa twese, iri ryari ijambo ryawe. Ijambo ryawe ni rikuru, riherekeze mu bwoko bwawe, abagaragu bawe ndetse n'abashakazi bawe, kugira ngo Data wa twese ineza yawe ya Kristo ikomeze kutwomaho twego bwacu. Kandi Uwiteka, buri wese aronkera umugisha imbere yawe, kandi udushoboze kugira ngo udusubize impamba z'urugendo, kubera yuko hari aho Mwami twageze impamba Data barazitwaka, hari aho twageze Data wa twese barazitwiba, hari aho twageze Uwiteka baratuvanziramo Mwami bitari impamba. Ariko Uwiteka, hembura itorero ryawe, kandi utwongerere imbaraga zo mu gihe cyane, zo mu gihe kiri imbere. Ngaho herekeza ijambo ryawe, kandi urikomeze rirusheho kwera imbuto none no mu gihe kiri imbere. Se tukwizeye mu butware bwa Data wa twese n'ubw'Umwana n'Umwuka wakoze Yesu. Amen. Shalom.